reka ibyo kurya byawe bikubera umuti ntutarya ibiryo ngo umuti bizarangira imiti guhindukira ibiryo iyo umubiri ubyibushye cyane urushya nyirawo kuwikorera wananuka cyane ukananirwa kwikorera nyirawo ubona n'undi murage twasigiwe na mutagatifu François de la Salle iyo umubiri ubyibushye cyane urushya nyirawo kuwikorera wananuka cyane ukananirwa kwikorera nyirawo abantu bamwe babereyeho kurya ariko twe turya kugira ngo tubeho ubonaho n'umurage twasigiwe na Socrates ntutarya ibiryo ngo umuti rero bizarangira imiti guhindukira ibiryo nawe ko abantu barya kubwa impamvu ebyiri turya kugira ngo tubeho nanone tukarya tugamije kwinezeza iyo ubereyeho kurya rero ushimisha akanwa ukazahaza umubiri warya kugira ngo ubeho ukirengagiza uburyo bwo mu kanwa ugasigasira amagara ibiryo herakanwa nibyo birangira byigaritse amagara yacu ahubwo rimwe na rimwe bisharirira kanwa bikaramira amagara uburyo bwo mu kanwa nubwo akanya gato ntibuka gushuke ngo bukwibagize kutabereyeho kurya ahubwo urya kugira ngo ubeho ntabwo tubereyeho kurya turya kugira ngo tubeho turya kugira ngo tubeho rwose uyu munsi rwo mu kiribwa cy'uyu munsi tugiye kuvuga kuri seleri seleri ubundi yabayeho mu myaka ya kera cyane bivugwa ko yabayeho muri antikite iri jambo ryagaragaye mu nkoranyamagambo y'icyongereza mu mwaka w'igihumbi magana atandatu mirongo itandatu na kane nka seleri nyine ariko ubundi uru ruboga rwabagaho no mu myaka ya kera cyane seleri rero nanone ni ijambo rikomoka mu gitaliyani mu bwinshi bavuga salelo mu kiratini ni selino irazwi rero mu myaka ya kera cyane mu myaka ya kera mu bagereki bari bazi seleri hari uwitwa Daniel Zohari na Maria Hoff bigeze kwandika inyandiko zivuga ko imbuto za seleri zasanzwe mu mva za bafarao uyu ni farao wapfuye mu mwaka w'igihumbi magana atatu makumyabiri na gatatu mbere y'ivuka rya Yezu Tutankhamun mu mva rwose y'uwo farao bahasanze seleri nawe ubwiye ko impamvu bimwe mu bintu muzumva baragiye babisanga mu mva zitandukanye byagendaga biterwa n'imyizerere ya kera mu mico imwe n'imwe itandukanye bizeraga ko ubuzima umuntu aba agiye kubamo nyuma y'urupfu azakenera ibyo yari asanzwe akoresha mu buzima bwa buri munsi urugero niba umwami yararyaga seleri bakazimuhambana kubera ko babaga bazi yuko azazikenera mu myaka yindi agiye kubaho cyangwa se mu bundi buzima agiyemo seleri rero zanifashishwaga nk'umuti urumva washoboraga gusanga wenda nk'ibwami bazikoresha nk'umuti bazikoresha nk'umuti ugasanga rero barazimuhambanye kubera ko bari bafite imyizerere yuko ibyo umuntu yakoreshaga akiri muri buno buzima niyo apfuye yashoboraga gukomeza kubikenera niyo mpamvu bamushyinguraga bagashyiramo ibintu runaka yakoreshaga mu buzima bwa buri munsi ubuki seleri n'ibindi bitandukanye seleri rero ni rumwe mu mboga nyinshi zikoreshwa nk'ibirungo cyane cyane mu isosi yaba iy'ibimera cyangwa se yaba iy'inyama bamwe barazikaranga abandi bakazitegura ukundi gusa harimo n'abashobora kuzirya ari mbisi nko kuri salade cyangwa se bakazikatira ku byo kurya bigiye gushya nabyo bibaho seleri ubundi birabujijwe kuzikaranga kuzikaranga rwose ni ugukora ikosa muri seleri rero habamo ibintu byinshi bitandukanye byafasha umubiri wacu habamo imyunyu ngugu habamo calcium sodium ubutare muringa zinc magnesium dusangamo ubwoko bw'amavitamini butandukanye nka vitamini A vitamini zo mu bwoko bwa B B1 B2 B6 B9 vitamini C vitamini D vitamini E ndetse na vitamini K izo zose ushobora kuzisanga hariya muri seleri tunasangamo kandi ibindi binyabutabire binyuranye hamwe na fibre seleri rero kuba ikungahaye kuri ibyo byose bituma igira akamaro gakomeye cyane ku buzima bw'abantu icya mbere ishobora kugabanya umuvuduko udasanzwe w'amaraso muri seleri habamo fitalide bikaba ibinyabutabire bigabanya igipimo cy'imisemburo itera stress mu mubiri ibi rero bituma imiyoboro y'amaraso yaguka bigafasha amaraso gutembera neza bikagabanya umuvuduko wayo iyo ibi bibaye rero birinda indwara zinyuranye z'umutima nanone kurya seleri buri munsi bishobora kugabanya igipimo cya cholesterol mbi
kaba cholesterol ihinduka nk'ingese mu mijyana y'amaraso. Bira binyabutabire nababwiraga haruguru kandi bituma habaho ikorwa ry'indurugwe nayo ikaba rero igabanya igipimo cya cholesterol. Kugabanuka kwayo rero bituma imikorere y'umutima igenda neza. Nanone kuba harimo fibre bituma cholesterol mbi ibasha gusohorwa mu mubiri. Ikindi seleri zifasha ni mu isohorwa rya acide uric. Iyi ngiyi ikaba izwiho kuba ari itera indwara ya gute. Niyo mpamvu nko ku bantu bakunda kurya inyama cyane cyane nk'inyama zitukura n'abakunda kunywa amayoga cyane babagira inama yo gukoresha seleri mu rwego rwo kugira ngo bahangane n'indwara ya gute mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Nanone kuba seleri zigabanya cyangwa se zisohora acidic mu mubiri bituma ziba nziza nko kubafite uruhago rudakora neza, abafite impyiko zidakora neza, ndetse binarwanya n'ubwandu bw'umuyoboro w'inkari ku bagore. Zizwiho no kurwanya kubyimbirwa bikarinda ko mu ngingo harekamo amazi cyangwa se hakabyimba. Kubabazwe bitewe n'indwara zifata nko mu ngingo, kurya seleri bibafasha cyane kongera kwisana kwahangiritse. Muri seleri kandi harimo flavonoids. Ibi byose rero bizwiho guhangana na kanseri z'ubwoko butandukanye, bikanasohora mu mubiri uburozi bwazana kanseri. Ikindi nuko zikungahaye kuri vitamine C, ikaba izwiho kuba ku isonga mu kongerera ingufu ubudahangarwa bw'umubiri. Nanone iyo ifatanyije n'ibindi binyabutabire biyigize bituma ingufu ziyongera. Kubw'ibyo rero kurya seleri kenshi byagabanya ibyago byo kurwara ibicurane, bikanakurinda izindi ndwara zinyuranye. Ifasha no mu kurwanya indwara ya asthma ya irango hani no kutabasha guhumeka neza. Uyirwaye abahumeka acuranwa umwuka mu buryo umwe cyangwa ubundi. Iyo urya rero seleri ni bimwe mu bintu byagufasha cyane guhangana na asthma. Nanone seleri irimo sodium na potassium, bikaba bifatikanyiriza hamwe mu kuringaniza igipimo cy'amazi mu mubiri. By'umwihariko potassium iyo inatuma n'imitsi y'amaraso yaguka, bikagabanya umuvuduko udasanzwe w'amaraso. Nanone hari ukuntu abantu bakunze kurwara umutwe w'uruhande rumwe. Muri seleri habamo coumarins zishobora guhangana no kurwara umutwe w'uruhande rumwe. Hari ubushakashatsi rwose bugaragaza ko biterwa n'uko iyi coumarin igabanya igipimo cya nitric oxide ijya mu bwonko kandi izwiho kubitera migraine n'umutwe. Nanone gukamurira utuzi twa seleri nko ku ngohe z'amaso bishobora kurwanya zimwe mu ndwara z'amaso. No ku bantu bafite wenda nk'amaso ariko n'amaso atukura akabibishirira kandi wenda ukayoberwa impamvu ibitera, ushobora kujya ukamuriramo turiya tuzi twa seleri nko ku ngohe z'amaso tukamanukiramo gake cyane. Byagufasha kubera ko muri seleri harimo vitamini A izwiho kuba nziza cyane ku buzima bw'amaso. Nanone n'ibyo gusa ko binafasha no mu kurinda kutareba neza bwije cyangwa se kurwara amaso nk'umuntu ageze nko mu zabukuru. Harimo n'abafata seleri bakayikoramo umutobe. Umutobe wa seleri urazwi cyane mu mateka, wakunze gukoreshwa. Ushobora kugira rwose ikinyobwa cyawe cya buri munsi. Nko ku bantu bifuza kunanuka, umutobe wa seleri ni ingenzi cyane. Harimo kalori nkeya kandi noneho umutobe ugatera guhagisha kubera ko harimo fibre nyinshi, bituma rero utarya bikeya kubifuza kugabanya ibiro, ibiro bikaba byagabanuka. Numva ni regime wafata rwose ku muntu wifuza kunanuka. Ushobora kujya ufata umutobe wa seleri ukawunywa nyine mu buzima bwawe bwa buri munsi, ni bimwe mu bintu byagufasha. Ni ukuvuga bigufasha gukoresha kalori wifitemo kandi utiyicishije inzara kandi ukumva unahaze. Nanone bikanagufasha kwinjiza intungamubiri ziba muri seleri. Ejo hari ibintu nandi gusoma bigaragaza yuko harabaho ubwoko bw'amarejime bwinshi. Iyi nayo wayigira regime. Nigeze kubabwira ubwoko bw'amarejime butandukanye, nababwira regime y'umuneke mu gitondo. Amazi ashyushye n'umuneke umwe cyangwa ibiri mu gitondo ni regime ku bantu bifuza kugabanya ibiro. Ni ukuvuga ifunguro ryawe rya mu gitondo rikaba iryo ngiryo, ugakomeza kubaho nk'uko bisanzwe ariko mu gitondo ugafata amazi ashyushye nk'udutasi tubiri cyangwa se agatasi kamwe n'umuneke umwe cyangwa ibiri. Ni ukuvuga niba ufashe imineke ibiri ubwo urakoresha amatasi abiri y'amazi y'akazuyazi. Niba ukoresheje umuneke umwe urakoresha itasi imwe y'amazi y'akazuyazi. Iyo ni regime ya mbere nababwiye ku bantu bifuza kunanuka. Indi regime ni ya te vert.
Tever mu gitondo. Nayo ni regime ishora kuba yagufasha cyane kugabanya ibiro. Kayinwa mu gitondo rwose. Agatasi kamwe ka Tever kaba gahagije gashaho no kukurinda kudahora n'umuganga. Gakanda gufasha kugabanya ibiro. Ya, uyu mutobe wa serero nawe waba waba regime ishora kugiwufata nawo. Nga mu gitondo bikagufasha kwirirwa guhaze nturye byinshi kana none ukabumeze neza rwose uhagaze bwomo. Indi regime ni regime nahoze mbona ijyanye no kurya uburisho. Kurya uburisho. Urabona uburisho. Ibintu byose biribwa aba hariho uburisho. Kwimenyereza kurya uburisho bwinshi kurusha ibyo bindi nyine baburisha. Ni bimwe mu bintu byagufasha cyane kugabanya ibiro. Iyo formule uzayikurikiza uzambwira. Urugero niba wafataga rushe eshanu z'umuceri ku isahani cyangwa se rushe eshatu. Noneho uburisho ugashyiraho rushe imwe cyangwa ebyiri. Urabizi akenshi ku bantu bakunda kurya uburisho bubari bukeya ugereranyije n'icyo baburisha. Umuntu ashobora gufata nk'ubugari bw'uzuye isahane akaburisha agasosi gake cyane. Gake cyane rwose. Nanana uzahindure noneho. Uzahindure uburisho bwongere. Ahubwo ugabanye bya bindi uburisho. Niba ari bijumba ubigabanye ahubwo imboga uzongere. Nge nigeze no kubabwira ko formule ubundi ari imwe kubijyanye no kwisahane yawe. Kwisahane yawe 50% ashyiraho ibirinda indwara. Ibirinda indwara rero ni bwa burisho, ni imboga ni ibintu nk'ibyo ngibyo muri make, ni uburisho muri make. Uretse kuburisha nanone ushobora kuba mu byubaka umubiri. Byubaka umubiri nabyo bishobora kubarwa nk'uburisho, ariko hano ni mvuga uburisho wumve wenda imboga cyane cyane. Uretse ko nibyubaka umubiri bishobora kuba uburisho, hanyuma ibitera imbaraga ari amacarbs, niyo bavuga ko ariyo barisha. Nuvuga ikijumba kiba gifite uburisho, ibishyimbo wenda n'imboga. Izo mboga ziri mu bishyimbo nizo ziba ziri gukina role cyangwa se nizo ziba ziri mu mwanya w'ibirinda indwara, hanyuma ibyo bishyimbo bikajya mu mwanya w'ibyubaka umubiri. Rero niba ushaka wenda regime nziza yoroshye kandi itagusaba ibintu birenze, n'ubundi uzakomeza urye nk'uko waryaga ariko uhinduremo akantu gatoya. Fata ku isahane yawe 50% ubishyiremo ibyubaka umubiri. Ni ukuvuga ibishyimbo bitandukanye n'imboga. Fata imboga uzigire 50% ku isahani. Nuva fata isahani yawe uyigabanyemo kabiri igipande kimwe ucyuzuzeho ibyubaka umubiri. Ah no, ucyuzuzeho ibirinda indwara. Ucyuzuzeho imboga. Imboga wenda n'imbuto. Hari imboga ziba zishobora no kuryana n'imbuto nabyo birashoboka. Hanyuma 30% by'isahani yawe uba ari byo ushyiraho ibyubaka umubiri. Ubwo ibyo byubaka umubiri ushobora gushyiraho ibishyimbo. N'abakunda inyama wenda bakaba bashyiraho nyine 30%. Nawe uri kumva ukuntu isahani imeze, ufashe kimwe cya kabiri ushyizeho imboga kuri 30%. Igice gisigaye 30% y'igice gisigaye cyangwa se isahani ushyizeho ibyubaka umubiri, hanyuma 10%. 10% niho ushyira za carbs, niho ushyiramo uwo muceri, ayo makaroni, ibyo bitera imbaraga muri make, ibijumba, imyumbati, amateke, bikaba 10%. Uzasanga ku isahani yawe hashobora kujyaho nk'ikijumba kimwe wakabya bikaba nka bibiri, umwumbati umwe wakabya ikaba bibiri, igitoki kimwe byakabya bikaba nka bibiri cyangwa bitatu, irushe wenda imwe y'umuceri, irushe imwe y'amakaroni. Iyo nayo n'indi regime, ni ukuvuga ni ukurya uburisho cyane. Uretse ko harimo abantu babikabiriza noneho we akarya uburisho nka 70%. Ubwo rero 10% risigaye niho hiyongeramo utundi tuntu, urwo rusenda niho hiyongeramo utundi turungo nyine ushyira nko ku biryo. Hari ibirungo ushyira ku biryo, ibiryo wamaze kubishyira ku isahani. Ibyo rero nibyo bibara 10%. Nuko ngo ni amwe mu marejime ashobora gufasha abantu kugabanya ibiro batagaragaje imirire mibi. Ubundi hari ukuntu umuntu yinanura ariko ukabona arimo n'akantu k'inzara. Ukabona yarananutse yego, ariko arasa nabi kubera inzara nyine. Arasa nabi kubera intungamubiri nkeya, ku buryo ushobora no kuviramo indwara zitandukanye zishamikiye ku mirire mibi, nabyo bibaho. Sereri rero cyangwa se umutobe wa sereri ushobora kuba regime nziza cyane ku bantu bifuza kugabanya ibiro. Hanyuma mu tubuto twa sereri habamo amavuta, habamo za flavonoid, coumarins nazivuze, acide linoleic. Niyo mpamvu rero ku rundi ruhande ntabwo ari byiza
kurya utubuto twa sereri ku muntu utwite bishagungabanya umwana uri munda n'indi kawa yanavamo ari kudatwite byose urabyemerewe kugipima ushaka nuvuga sereri nkunda kubabwira ibiribwa nkabwira dire iki kiribwa ni kabiri mu cyumweru cyangwa se ni gatatu kuri sereri n'ingano yose ushaka wayirya buri munsi nta kibazo warya izinga n'iki nta kibazo ku muntu udatwite utwitewe yagerageza turi atubuto akatwirinda akajya rya nyine sereri mu buryo busanzwe wenda imboga gusa nanone ku bagabo ntabwo ari byiza kurya sereri kenshi cyangwa se buri munsi ya hari ubushakashatsi bwagaragaje ko zishobora kugabanya uburumbuke ku bagabo no kuvuga zishobora gutera intangangabo kudakora neza ku buryo bishobora kugabanya uburumbuke ku bagabo nanone bitewe nuko izi mboga no ku bantu bakuru kuzihekenya uba wumva zitanoze neza no ku mwana rero niko bigenda niyo mpamvu atari byiza kuba waziha umwana utagejeje ku mwaka avutse gusa sereri yifitemo nanone izindi mbaraga urumva ku bagabo kutazirya ni bibi no kuzirya cyane ni bibi kubera ko ku bagabo sereri zishyirwa mu biribwa byongerera abagabo akanyabugabo mu buryo umwe cyangwa ubundi ni kimwe mu biribwa abagabo bakenera kubera ko abagabo bakenera imbaraga ahantu henshi hatandukanye sereri rero ni ingenzi kuri bo ubundi bajya bavuga ko ari cyo by'abwenge cy'abashakanye ku rundi ruhande sereri n'ibindi biribwa nagiye mbabwira kubera ko kirafasha cyane mu bijyanye no guhuza urugwiro kw'abashakanye cyane cyane ku mugabo ariko none kuzirya cyane nko ku bagabo bishobora kwangiza umwimerere w'ibizavamo umwana niyo mpamvu ku bagabo si byiza kuzirya buri munsi gatatu mu cyumweru kaba gahagije ariko none si na byiza kuzibura ngo uburirize burundu uzihorere sereri nanone ikungahaye kuri vitamini A imyunyungugu magnesium potassium ndetse na zinc ibi rero iyo bifatikanyijwe n'ibyitwa arginine nabyo bifasha amaraso mu gutembera neza mu mubiri bigatuma nanone n'ubuzima bujyanye n'imitemberere y'amaraso mu mubiri bugenda neza mu buryo bumwe cyangwa ubundi mpamvu bayita ikiyobyabwenge cy'abashakanye ni ukubera ibyo ngibyo ikungahayemo vitamini A imyunyungugu magnesium potassium na zinc bigira akamaro rero hamwe n'ibyitwa arginine mu gufasha gutembera neza kw'amaraso kandi y'amaraso atembera neza mu mubiri ibijyanye n'ubuzima bw'imyororokere ku bitsina byombi bigenda neza cyane cyane by'umwihariko ku bagabo akaba rero ari icyo ngicyo nababwira kuri sereri hanyuma sereri zibamo n'ibyitwa androsterone ndetse na adrestenol byombi rero byifashishwa mu gukora imisemburo yo mu bwoko bwa pheromone iyi misemburo rero ituma n'ubuzima bw'imyororokere ku bagore bugenda neza akaba rero ari bimwe mu bintu wazirikana cyane kuri sereri ni kimwe rero mu byo nakubwira cyane niyo mpamvu sereri bayita ngo ikiyobyabwenge cy'abashakanye.